Chéri, nawe ubundi nyine urabona njye ndagukunda. Nanjye Si ubizi? ndagukunda. Umutima wanjye washwanyagurikiye mu wawe. Ariko nanjye nsigaye ndagukunda cyane muri iyi minsi none. Nsigaye ndagukunda bikaze. Umva, jewe n'ejo bundi nagiye iwacu, mbwira mama, mbwira na papa, ndababwira ati ngomba kumugira umugore. Umutesi wanje, ndavuga ati Ingabire yanjye ngomba kuza. Amafoto yanjye bavuga ngo iki? Amafoto yawe, baravuze ngo uriya mukobwa kuko turi kubona agasa n'abazungu, baremera. Umukobwa, umva se, njyewe rero mu minsi iri imbere tugiye kuja gufata irembo sasa. Kari byo. Ariko rero mbona ngo nitondaga, nta nubwo wanje inyuma mba ngwizeye. Wavamo umugabo mwiza rwose. Ntubura kubibona nyine, urabona mukunzi rero nyine sha, urabizi ko ngukundaga. Ndabizi. None si hari uburyo nyine abasore, urabizi na erega nanjye ndi uw'ikinyejana, abantu bo muri iki kinyejana nawe urabazi, hari uburyo nyine urabona kubwira tukaja nk'ahantu tukicarana, tukajya tugasabana, tukanywa, ukamba. Nkagira ute? Ukamba. Oya, ibyo byuzanye ibyo ntabwo ari byo, no, ntabwo mbyemeye na gato, na gato, na gato. Niba ari ibyo, uca ukwawe, nanjye nsigara ukwawe. Sinde wambwiye ngo urangundaga? Ndagukunda pe, ariko muri ibyo byo nta rukundo rurimo. Nanjye rero chéri, ntabwo ari byo ngambiriye, ngambiriye kubaka. Iryo ni ijambo. Ibyo byo kuba ubinyemereye ko nta muhungu wagucokoza, nta wakuvugisha ibitagira gahunda, nanjye ndabyishimiye. Ibyo ni byo ni Eh, byo nanjye ndashaka. Nanjye ntabwo nkundaga izo ngeso, nta nubwo nkundaga Nta nubwo kubijamo. nari nzi kuza ubwo nari nyoba ahantu bikuye. Nanjye kuva utabikundaga ndabyishimiye, nga chéri wanje ndabyishimiye. Musanzwe gucuruza kuva kera. Kuva kera nta n'urankinisha n'umunsi warimwe. Nanjye rero ndi imanzi, ubwo ikigezweho ni ukuja gufata irembo. Kugira ngo banse se, ubwo muhaye ntazanjyane, ahubwo nzajya ndajya kureba wa mutipe wanyemereye kuko tuzajya turabonana buri munsi, akampa amafaranga, akankubita ku cyangwa. Ndetse nimba sindi bujye kureba wa musaza, wa musaza wambwiye yuko azampereza n'inka nimbyifatamo neza. Nabonye umukobwa w'inshuti yanjye, ubu ngubu asigaye yaragiye i Kigali, yaje akeye, ameze neza. Umva nkubwire, nkukize fresh. None wowe usigaye nyine urazana udufaranga twa fake na chéri wanjye bwite ajya ambwira ngo turyamane nkanga, ariko wowe ndakwemerera kaguhereza buri kimwe, nkaguha ke. Ariko njya mbona wowe nawe sinzi ukuntu uri kwigira muri iyi minsi, kandi uri kubona nkeneye gusukwa, nkeneye urukweto rwiza, nkeneye ikanzu nk'iy'abandi cyangwa ipantaro. None we ntacyo ubura ukumbwira se, ubwo uba uri kubona bizagenda? Siko uri kuvuga nyine ngo chéri wawe, ya chéri wawe, ntabwo nje ndi kubyitaho, cyangwa ngo ni ukukureba wowe iyo waje ndakwishyura singwishura. Impamvu ndi kukubwira chéri wanjye ni uko njya mwangira, kandi nawe icyo namusaba arakimpereza, kandi ntaryamanye nawe. Chéri wawe ni gute utamuha atakwishyura? Ndi kandi azanjyana. Wewe ni ukubana nawe gutyo gusa ngo ujye urankemurira ikibazo, kubera ko ntabwo nahita ngenda ngo ngenda genda hamwe nawe ngo dukore ibiki n'ibiki, kandi uri kumva yuko tuzajya kubana mu mago. Wowe nyine ni nk'inshuti yanjye, kandi ni nyine uri ni nk'umuchéri. n'ibanga. Nyine uri nk'umuchéri nanjye nyine njyana ejo bundi nzakujyana muri salle, reka ndi kubitegura. Erega nkeneye no gusuka. None se ngo nkuha ntabwo gakunyura? Ndaba Fata, bwanyuze. Niba waje tuhurira mu nzira hagati, ntuza imbere zutu ndaba nkukubise 1000. Ejo muri noneho twahura derege bene urayicuye agiye. Yaba yanyuze, ariko buno muri iyi minsi yo noneho nkeneye gusuka. Eh, ukeneye gusuka, eh, niba ukeneye nkeneye kubona amazi. n'inkweto, nkeneye n'ipantaro. Amaye ibyo byose nibyo uzabiguha. Byose ni wowe uzabimpa, ni wowe mbikesha. Nawe uri kureba ukuntu rino zuba rimeze, izuba rikwiwe ryakubise umuntu. Wenda uyu munsi wo uyu munsi Eh. urampa ya yandi, ariko ejo nyine uzazamura. Ntabwo nawe ngo uno munsi wenda nkurangaturira wera basi. Oya, uyu munsi nyine urampa ya yandi, ariko ejo uzazamura mani. Gaya gari 20 irakubita. Urabona 17 wenda basi, 17. Oya, iyo 20 yuzuze, kuko ngiye gushaka uko niyaranje. Hari inkweto nkeneye mani. Abandi bana nabo sindi kukubwira ngo nawe n'inshuti yanjye ivuye i Kigali, ariko nabonye ari kwaka. Eh, bishatse kuvuga ngo wahinze. Ntabwo ari uguhinda. Wahinze. Ntabwo ari uguhinda mani. Wahinze. Hari ukuntu umuntu areba akantu akabona arakishimiye kandi aragakunze, kandi nta mafaranga mfite. Ni wewe Ubwo babyita kugira ute? Guhinda. Ubwo tugende gukubita amafaranga yawe n'uwo mugabo wawe ukeneye kuzakujana se ntabwo azakwa mu byo azakwa, muzamare mwibyo. Ubwo nyine ntaribi, ubwo wenda kumva nta gahunda, ndatangira mbe nshatse undi. Eh, tugende ntaribi, ujye kunginya ujye kumpereza ubwishure, sibyo se? Mwanya wanje. Ewa ni iminsi isigaye bari kugendekera utemo. Ibi ngibi ese urikora nabi ikibazo. Maze gushira kwa ufite abagore 10 mwa. Amaye ese ubona ari abagore njye ndimo nabo rwose njye ndi umwera. Reba n'ejo bundi ntabwo gusenga. Shinjije abagore. Si mwe ndabizi mu bantu bafite amafaranga hano mu gace uruba rimwe. Ariko buno abantu bari kubimbwa bari kubingegera. Ubona ushaka kubaza. Nawe ushaka kuyita ngo ndimba no kuremera. Zuno sigara aje gutereta hera. Ese wabona ndi kutereta ibyo narabirete mwa. Iso ufite nkade ubwanwa bumaze kuza. Nicyo nari ngira umwana. Gutereta kanyoko yabuse yaba yarabyaye. Oya ntabwo yarabyaye. Yaba yaraherekeje abana. Nyine gutereta byararangiye buno ni ugushaka nyine gushyira gutura amaguru. Ariko nyine nanone hari akabebe. Nyine mwizi minsi nahindi gutura mu mageto ibintu n'ibyo. Ni nka bire wa wundi umwe w'agakara. Mugufi. Umeze ukuntu. Ndi kumva umuzi ni umuzi tubuno genda turi kwinyo tubonye rero waruno umva wapfuye bene haje gatanyira kure ntabwo ndakuremera nimugoroba tu anyire kambe gucomotse turaza kugahuza nimugoroba tu sawa Jim bro nari kumwe tu. Ejo bundi niragushatse ndakubura nirakubuze kureba yaba twa twahanye nakubwiye ni ugomba kuza erega uwo muri minsi ugomba kunsazura nibyo mba ndi gushaka. Icya mbere si ikofi se, icya mbere ni amafaranga. None si yo mpamvu naje saka gushakira amafaranga kugira ngo reba ni ikaze ngiye kugura. Amafaranga nyine wanyemerera iryo ugomba kuzajya uyampa ku gihe. Nzi ko ngenda nakwemereye ko ni nyuma ya amafaranga ngiye kugura nakwemereye ko ndagwaninga. Zikaribu. Nakumva ko ndagwaninga. Nzagwaninga rwose ija gukamirwa kura bizi ndakwambika ngaguha buri kimwe cyose nta kindi nshaka kugira ngo uzi ukuntu byagenze. Barambwiye nyine ngo uyu musaza ngo ndagomba kujya mu bikecuru ngo byagushajije kaka gakobwa gatoya ngo gashobora kugusubizamo amaraso kuko nyine uyu iyo ugize cyangwa nkarongora agakumi ku buryo nyine umuntu mbonye yagira ngo ni umusore. Nanjye rero ugomba kunyitaho nanjye nkakwitaho nkagusazura nkakugira mushasha. Ibyo byo bindekere ariko ikintu kuyama rero takatangira agasohoka gusuka mbese. Oya ntako arega wowe ntacyo nakuburanye gusaba inkweto nkazibona gusaba ipantaro nkayibona gusaba igiki nkakibona ubwo urumva jye ntago nuko nyine mba nabangiye kubera ko ibintu byose ujya ubimpa. Ahubwo yagize ubwoba ngo bagira guca bagukenera gukwita bagukusha umukara mukagenda. Oya kubera ko ibintu byose ubimpa ngewe barankenera ahubwo nkabirengagiza. Nta kibazo rero ago mafaranga ujya guranca ngo ariyo menshi nturakare ndakaguha nta kibazo nyine tugende. Ariko icyo nicyo ngukundira. Tugende nta kibazo. Ejo bundi rero ngiye kubona urabizi uri mu mwanya wanje igihe cyose uri mu mwanya wanje narindi muri rya koni ryiraye bobona umushoferi ntibari yacitse feri iriya hepfo mujyanyira butenge nawe wamenya yaguye wanda yaguye wagira hari n'abasinda n'ubwenge ariko hari n'ababa n'abasiniye metere yo mu mwanya wanje ko ari ukomeye nari ngomeye urakubona ko nsanze mu rugo ntacyo mbaye sinagiye kwikorera ndi n'umuntu witegura kujya gufata irembo akagira inkuru rero bite mukeri ntabwo nakubwiye ko ndamuronze none kandi nari naje gufata irembo nzagutumira none sindagutumira birabaye ye sinigenda ntabwo ari vuba nyine ndacari kubipanga mu mutwe buri kintu ni mu mutwe ni kwa kundi bantu ni umuntu yandika ibintu mbega icyo ni imigambi ufite ko nta n'umugabo udapfa n'imigambi uri kubitekereza nibyo bitabo urabona oya bizaba kubera ko ureba hari uburyo umuntu afata amakarito akayapanga akayageza hejuru hari n'igihe bitaba si kubera iki ni ingabire ni ingabire urabasha ndi kubona bitazaba mukobwa niwe umukobwa aritondaga ntamukunda biriya bishobora kutazaba kujya gufata irembo kuwa uriya ihene uri umurozi uri kuvanda ibizaba ahubwo umva umwuga mu mwanya wanjye ni ingabire urakoze wana kazana ku kantu ingabire ni ihene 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 inkoko ameze nk'inkoko ufate irembo kuri umusazi kubera n'ikigo gikura indyamabyi uri mu mwanya wanjye ariko niba ari aho ugezeho ugiye kujya amabyi ugiye kujya amabyi mbega ndani n'ikindi kintu nabishyiramo ngabire njyewe reba njyewe. Ibi nikubwira ndi serious ntanasinya nco kuzana n'agapapuro. Mbivuge byandike nansinya. Ari mu mwanya wanje amujanaga muri ghetto akamumarana icyumweru cyose ariko umurongora buri munsi buri gitondo buri saa sita. Ibintu uri kuvuga nibyo cyangwa nuko nasaze ngo nasinze kugira ufate irembo ndari umugi wanyweye nyinukiriza wumve ni wahora umugi oya ariko rwananukaho ntari uwo rwanukaho rero nyine ikibazo wumva nyine umva nkubwire uri muzima wanyweye itabi wanyweye magwingi wanyweye yemundu wanyweye nindundi inyuma wanyweye mberenge cyangwa wanyweye na za musaza no kuva iminsi ibiri zishize kandi ikintu ngoza ku munwa nta biryo nta mazi nta nzoga ntaki iboneka rero njyewe urasheri wanje Ngabire nigeze no kumukinisha kw'iyo mikino ambwira ko ibyo bintu atabijagamo icyakurikiyeho namusabye banze ndanamuganiza ngerageza no kumunyuza mu buryo bwose kwa kundi umusore afata umukobwa akashaka kumunyuza mu nzira yo kumugira ngo ashake ukuntu yamugira ukuntu amunyuze mu nduza bagire bijemo neza. Ubwo ntabwo ari yakabyiga, ntabwo ari yakabyiga. Reba rega oya umuntu ni mwanya wanje magara mva niyo iwabo bariye inyama araza akambwira ngo bariye inyama aba araje kumbwira ati tenanutse kakobwa ko mucyari wanyu ukitwa Ngabire ntigahereza agavene kamarana icyumweru ndahagije mbona ati Ngabire ati avuga Ngabire nanjye manza namanje nakana ngawe ehewe ndaka uzikugira none arambwira Ngabire urukara Ngabire mugufi si tubona nyine tugendaga turi kugira ukuntu numva ari wawe. Ibyo bintu si bibaho koko kandi byabiriho. Ese ubwo wongiriye nama wehungiriye nama waje gusaba ihene waje gufata irembo ry'ihene umva nyine ngubwire nuja ntuzandumire mu bwoko bwawe nzagutaha wa mugano wa mwanga tamareka amacinya kabikurika mbyikurikiranire ndahita nzagusubiza nzaguha igisubizo. Shusho nyine ari umuntu w'inshuti yanjye yitwa Pacifique yaje aranganiza arambwira ngo hari ingeso hari utuntu yakubonyeho tutari kugaragara neza ngo usigaye uraribwa n'abasaza n'abagabo ese nanjye numva ntabwo biri kunezeza neza. None se ibyo bintu hari ubwo ubinziho? Kandi yabinyemeje akambwira mu buzima bwose yuko yabibonye nari ndabihakana. Basi se yarakubwiye ngo yarambonye? Nyine ngo yarakubonye neza neza. Oya ari kubeshya ashaka kuduteranya sheri nuko utabizi abantu hano hanze barakaza. Ko mwizeye baba bashaka guteranya abantu. Ko mwizeye se ko byarambwiye? Uri kumwizera kubwenda ashaka kuduteranya. Ko rero sheri bora ni ukuri sha nibyo pe nibyo ni ukuri nawe nibyo ntubihakana. Oya ntukajye urumva amabwire nawe. Nabwiye mu rugo ko tugiye kuza gufata irembo. Urukundo rwanjye rwose ndarukumarira umutima rwanjye nakubwiye ko rwashwanyukiwe mu rwawe. Nsigaye ndahangayikishwa nawe none amakuru bari bambaye se ubwo se nibyo pe nibyo bari kukubesha byumve kandi fika mwizeye mu bantu batambesha ni ukuri kw'Imana bari kukubesha ntabwo ari byo bari kubesha sibyo niba utari kubyumva nta kibazo reka nigere. Oya nanone hari igihe waba ari kumbesha ngomba kujya gufata irembo ngazi iwanyu nguko nabikubwiye urukundo rwacu rugakomera tukabyara ahubwo se tuzajyayo ryari? Ubuzima kira cyumweru uko abantu bari bandaranyije nawe bajye barareka ayo magambo yabo bajye bayagabanya nta kibazo twigendere nta n'ikibazo ibintu ugiye kuzabivamo bitazankoraho. Hari indi nkuru rero numvishe ngo hari umusore ngo wakundanye n'umukobwa ngo noneho ngo bagiye kugira kwa padiri mu gihe cyo gusezerana abo bagiye gusanga ngo basanga ngo wa mukobwa ngo ni mushiki we ahubwo amaherezo kagiye kuzagira nsange naranjye nararongoye umukobwa wanje ugasanga none wa mukobwa wanje washakiye mu Buganda kariya gakobwa ari ari umukobwa wako sibyo bibaye none byaba amahano reka reka hakubundi cyaye amamare cyagiheye ngo ndikumva ngo muri iyi minsi ndango ngo hari umukobwa ngo bakundanye ngo kigiye kurongora ubwo arico. Ubwo cyomonganye cyagiye muri za ntuza muri ya mahabara yaco, nzaba ndareba uwo mugore kizazana da. Ha, ego. Kabisa twari tugeze aha ngaha rero mu rugo nta kibazo. Hano ni iwacu. Sorry, uyu rero niwe papa. Ibyo byikango mufite mbe papa ni ibiki? Ni ibyiki? None se uyu niwe sheri wanje nakubwiraga aho tugiye kuzaje gufata irembo. Uwo mukobwa wambwiye ngo ujye ku mugore wawe? Nyine n'uyu nakubwiraga niwe nzanye, nari nje kumukwereka nyine. Je muhu? Oya. Ndabwo ndi kubyemera. Rero rata sheri uyu niwe papa ashobora no kuba. Rawasinze pa? Nta kintu nyoye. Gusa ndi kukubwira. None siko ndi kuvuga ko mwembi ndi kubona mu rwikango. Ariko ubundi sheri bimeze bite? Reka nkubwize ukuri mbabaye. Ntubivuge. Reka nkubwize ukuri. Ntubivuge. Reka mbikubwire. Ndaki byinshi nyuma. Ngo ntaco. Mwananjye zi. Nta kitu rwose gucukurira gukeneye. Reka nkubwire ukuntu byagenze. Reka mbwire papa, reka. Uyu musaza ntabwo nari nzi ko ari papa wawe, ariko nyine yaranyuje twahuraga, yari yanarambwiye ngo azampereza n'inka, ngo ku nka nyinshi mufite ntabwo izo nka z'iwanyu nziza, ariko yari yaravuze ngo azampa n'inka nyine ntabwo. Urakumbesha mwana wanjye. Ariko wihangane ntabwo nari nzi ko ari papa wawe, twahuraga gutyo gusa. Se buri ibi bintu mwakoze ibyo bintu, ariko papa mwana wanjye Fika yangiriye inama arambwira ngo yamamare ngo uriya mukobwa ukunda ngo ngajaga mu basaza n'abasore nanga kuyumva nigira imbwa. Kumbe nibyo yawe wandi wambakaniye. Kumbe na papa naniwe. Kumbe na papa naniwe. Pa ibi bintu wakoze ntabwo ndi kubyumva. Pa ntabwo ndi kubyumva. Mungu wanjye ntabwo nabyihanganira ku mukobwa wa ibintu mwagiye, ariko ubundi ibintu mwagiyemo ni ibiki? Ubundi sobanura wewe sasa. Ibintu mwagiyemo ni ibiki? Nyine reka nkubwire, si mbwira. Nyine mwana wanjye naragiye. Sobanura vuba, wagiye mu biki? Ari umuganga. Ibi ntabwo nabyihanganira ku nditega amatwi nkubwire. Uwe muganga. Hari umuganga nyine kurwara umugongo. Yambwiye ati rero waje urarembo agakobwa gatoya kakagutazura. Gatoya ukinira kuri sheri wanje. Ntabwo bino nabyemera. Ukinira kuri sheri wanje. Ine mbwira. Ibyo ni kugusobanurira. Wamubwira. Nawe sobanura nibiki? Nyine ukuntu byagenze sisi nabigusobanurira. Ibiki sobanuriye ibiki ko ntabyo wigeze umbwira neza bimbwira. Nyine yaranyoheje. Yakoheje ibiki? Mwamenyanye gute ubundi? Ariko pa unagiye kumushaka iwabo nawe ubwawe utahazi, wowe wamenye ute? Abasaza b'ubu nguri data. Nyine. Ariko ubundi nyine ibiki niyi ngo ndukinayigenderaho niyo ubundi narakomeye kubera ko wowe wagiye ku kana kangana guca. Nyine ni muganga. Muganga si we muganga, ni we muganga. Umuganga umupfumu ndufite mama si ndufite mama. Ndikubyumva. Yego. Ariko noneho rero kumva. Ndukubite. Wewe ndakwica wewe.